Mugore mwese agomba kumenya yuko kurya abana b'abakobwa bakunda base kurenza abanyoni. Ze gukundana, cyo bakundana urabizi muterinda. Wowe ukundana n'umukozi ubakubira amasafuri akabakorupira guterinda. Sibyo? Mwana wandi kumva mese nabi. Papa wawe. Nago yigeza kwanga. Ndakuje mu cyuma. Bigeze ugakoraho sakazi ko mu rugo? Ako nyine mu rugo narakoraga. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Now we're not going to be able to do it. We're not going to be able to do it. I'm going to go to the house. Ngira ngo nyumve
byabaye byarabaye ariko ndagira ngo untege amatwi please urabizi ndagukunda umugore n'umugore n'uwa kandi nkunda mbabarira unyumve wowe ntabwo ugeze unkunda ibintu by'urukundo ahubwo tubyihorere tube tubiretse ubu ndumva njagareye mu mutwe kanza abanyinshi ubwenge kugira ariko iby'urukundo byo ndagusabye ndagusabye urukundo ni nawe mugore nkunda kandi niwe mama w'abana babarya rero kandi urabizi yuko iyo ubabaye nanjye mba mbabaye nta byishimo mba mfite babarira unyumve rero uri umugabo w'igitangaza mbese nkubabarire nkumve nkubabarire nkumve urukundo rubabarira byose kandi utambabariye nk'umutware wawe nta kintu nanjye waba undushije ntacyo bitwaye hanyuma nubwo narinde ariko hari n'icyo nashaka kubwira kashize hari aho nagiye mpura n'umwana ndamuzana muzana hano mu rugo yahuye n'abambuzi baramwambura baramukubita arakomereka ndabona ko ndi umukristo kamukore ku muhanda muzana hano mu rugo yego nuko nari natinze kubikubwira ariko arahari wow niwo mva se hari umugore mwiza cyane ahubwo nahisemo neza izo nizo ndangagaciro za gikristo izo ndangagaciro za kristo humura umwana azarerwa n'abandi nta kibazo kizabaho nuko kandi ndagushimiye cyane yego wakoze neza icyo ni igikorwa cy'urukundo cyane ubwo nyine za ngeso zawe uraje ntuziryamishe zubongere utagire ngo abakozi wawe babonye reka reka sina ndigenda ariko usigaye ubitekerezaho ariko kuki ushaka gufata ibyahise ukabigereranya n'ibyuma oya ariko si wabimbwiye umuntu muzima utekereza ufite agaciro wize waminuje ni ko utaryamana n'umukozi wawe bakoresha ariko nyine ibyo umukristo yego nese umukozi uzanya we ntago ari umuntu nyine ndamuzanya ariko ntibizongere oya ntago nkubwiye ko bizongera ariko nashatse kukubwira yuko umukozi nawe ari umuntu wo gukundwa oke ngo reka nigende turabisubiramo neza mbabariye mbabariye hasi oya turabisubira turabivuga nawo neza ariko nigendere oya reka nigendere si nkubwiye reka ngende neza turasubukura ikiganiro umuhanda mwiza ubwo nari mu cyumba ndi gusenga numvise ijwi rimpamagara rimbwira riti humura mwana wanjye ibyo wasabye uyu munsi gera vuba iyo myenda ndashaka kuyifura vuba vuba kandi ntuyipfubye harimo iyo ngiye gukoresha mu kanya mbora bibaye ngombwa niba waba ubiretse ukabanza ukamfura iyo myenda kuko ndayikeneye nta kibazo numvishe uvuga ibyo niki se utumvishe ndamuhaye imyenda yifure ugire vuba ibyo umuntu yavuze ntabwo wabyumvishe ibiki se birabyo ko tuzajya twifurira kira turi abakobwa si byo ese n'ubundi ushobora gushaka ukagira mu rugo rwawe ese nugira mu rugo rwawe ntacyo nakimwe uzi gukora bizagenda ute gute se kandi nzaba mfite umukozi ubikora byo nuramuka ukenye uzakenewe nyine undeke nta gahunda umva gira vuba yifure ibi ndi kubikubwira nka mukuru wawe hari igihe uzaba uri wenyine udafite n'ubikubwira umva shyira impanuro zawe ujye uzigumana ariko umva ntazo nkeneye fata mfata iki arayifura fata iki ntutume nguhatiriza kandi uranze urabizi urabizi ko najya nkunda hano kuvuga nabi nta kibazo zananye ifuye Christina navuze ngo hoya fata imyenda yawe shabwi uranze fata fata ihuta hirya yawe umuntu azakura aryamye siba kugabanya ukamumesera kuki wari ubyemeye none sinakugira wari kuyanga ukamubwira ko ari ibindi urimo uriya mwana ngiye nabonye ntazi nyine mbonagira amahane nukomeza kumumenyereza noneho azana gusuzugura amenya azo agize akanagukubita nushaka rero ujye ubyanga uriya ntabwo afite ububasha bwo kwirukana hano nta kintu yakugira kuko twese turamuzi hano mu rundi rugo rero ujye ubyanga
ibintu rikumbira ntago byashoboka rero ego menye yuko naje hano mu mwanya avuga ngo nje kubafasha imirimo rero ra mwana niba ibyo bavuze atabyumva sindagirana bareka ndamwifana kuburyo niyo mpamvu nkubwira ngo umugore wanjye ndamukunda kuburyo umwana wanjye yaraje amurera nkuwe kuburyo ntazi uburyo nabikubwira rese tuvuge gakeye tusubire nuramuka urukuvuga ko ushaka kuriya mukobwa sibyo ubwo ntugifite urukundo rwe koko aho ntugifite amagano ku rukundo nta rukundo nta nta rukundo hari na gakeya umuvugire bimare ukunda umugore wawe cyo nshaka nukubona uwo mwana nkabona amaraso yanjye ariko byo umugore wanjye ndamukunda samples ndakubwira rwemari hari akantu numvishe nindamuka ngushakiye Marie kandi urabizi neza kagufitiye umwana sibyo ukurikije uburyo ki umugore wa mbere aryo hano we wa mbere n'umwana kandi aryo wa mbere nindamuka mubonye sibyo urishwa ko utazigira ugira akantu ko kumukunda byuze ngo wongere umukunda kunde niwe mwana ko kagufitiye umwana wa mbere njewe ndakubwira ngo umugore wanjye yanyeretse urukundo ruri hejo tekereza kuba narazanye umwana akamufata nkuwe kugeza nubwo abantu babona bangana bakavuga tese abana babyariye rimwe ariko umugore wanjye yambere imfura icyo nshaka rero ni umwana w'amaraso yanjye aho umugore wanjye namukunda ntabashobora kumucinya ahubwo iyo mesi reka nkubwire rwemane njye urabizi ko nundi shuti yawe sibyo ikintu cyose sinigukora singufasha icyo nkwemerera ikintu ngiye kugukorera ni kimwe ndagerageza ngufashe kumushaka ariko sha rwemane reka nkubwire nago aka kantu kari wowe kuko ni mubona nago kari bure kuko ni mubona ko utari bugira ute kugira amaguru kamuta oya ndashaka usanze mari ndashaka kubona umwana cyo kintu ushaka gusa uhereka nkwereke ibyo icyo nsaba cyose nyende kigukorera nta kandi urabizi ko niyemeje kubigukorera sibyo ahubwo tugende Rwose ubumuze umuhanzi tuvuge ko ubundi mfite kubizana Vaiu de tu faci? Ei, bocunga, se nu bomba. N-a cu bine, am hori de nu nevii de unde ești, onzi. Care cu bocunga? Unde o tu cai? Uvu cauți? N-a vrut să mai cuteți. Gim, am. Cauți la răzgândi. Gim, am. Cauți la răzgândi. Gim, am. Cauți la răzgândi. Gim, am. Yatetse kirabo atateguye ntago byaribwa yatetse kaka kutugura biza nje ndumubwira gufashe rero nje ntago mpari kandi ugurashe ubwo waracyafamenye ngurafa cyane ahubwo watinze bizane niri abanye hakoteye Wiye nese ndayibona. Ah, akoga wanje. Makuru. Ni byiza papa. Yo muri mukazi rwose babinejeje. Ariko se ko. Papa akicaye ya. Eh? Kwandi kirabangerageze. Cyangwa se kandi bimeze bite? Kirabo ntago ushaka kumfasha gutegura. Ewe se papa uyu mukobwa afite iki kibazo. Papa mama yatuzaniye umukozi ugomba kubikora byose. Ariko aba yasheze ngashaka bwo kubikora kandi banishonje. Kirabo mukobwa wanje. Ugomba kumenya ko ari mukuru wawe. Abimenye ntabwo umukozi waje hano ari ukuza gukora imirimo yose n'ukuza kwafata kwafasha imirimo imwe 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 namwe mukamufasha nese papa ko nari nishonje kumubwira akabizana ari ikintu bya bitwa ncuri kugenda ukaza nibiryo ukarya nabo yafuranzira n'undi ndabizi papa n'undi ntabwo tujye dukorana ahubwo papa ibiranye ubukizi kirabakwiye kujya kwiga muri internet kugira ngo ayigubuze umenye ubuzima ayigende byo vuze n'ukuri
Wiki ugomba kujya muri interine. Oya papa, nese nasigwe wumvi. Ukamenya ubuzima bwa bwose kuko ntago uzi uko ejo bizagenda. Oya papa, nago najya muri interine pe nago na urabizi ko asude wazaje yo. Nje se ndajya gukora iyi. Nawe bazakujyane yo banze wumva ubuzima bwa papa nako. Waratese ibintu byose ugukorerwa ugomba kujya muri interine aho wimenya. Nago najya muri interine na papa n'ukumvire bwiza. Nako kujya uhana mukuru wawe. Mukuru wange se waba yanyubashye. Gise mu kuko wacyoke kunywa. Tugomba kubahana. Hanyuma uje ubikora? Ya ndabikora cyane. Umukobwa se none umukoze mvuga mu bwo. Wese ugomba kwanu yabatuzani. Se ka dede. Nta nubwo bipfunda ikintu. Kutitira. Ndaba sari gutitira meza bite. Papa. Nano ndira z'ibyo bidafundikiye. Kwa kumenya kiruka. Ibintu biri kubana ntabwo ndi kubisobanukirwa. Uramuzi? Aho bibera muri inzu. Nazi yinjira telefoni kiki. Uya mwana afite iki kibazo? Ubwo se ko mbonye kureye bya kikanga papa. Wamumuze. Shimwe man. Ndagushima kunyeretse papa nyuma y'igihe kirekire. Ndagushima kunyeretse papa. Mana ndagushima mama yari yarapfuye nyango mbayifubye burundu. Ndagushima ku igihe cyose muze ndeba papa. Ndagushima mana ndagushima. Ese ifoto wayikuye? Ifoto yanjye. Kuvanja rari yawe se. Ni yanjye mbere ifoto. None ifoto y'umugabo wanjye ayikuye. Nyine banze mu ifoto yanjye. Nyine ndakubaza uri hano sinzi sijuwe sinzi byurimo ifoto bite. Buri se kubambwe ko sohotse utarwambaye ibiryo arugiye kumena hasi ngo bimeze bite. Ntabwo ari ugutegura ameza wowe. Ugeze hano gute se ko numva isinzi sinzi. Nyine ni Ni inkuru ndende mama kira ni inkuru ndende. Gusa ndagushimira umubyeyi Imana izaguha umugisha. Kuba waransanze ari ku muhanda ukankura ukansana mu rugo. Ni ukuri Imana izakumera umugisha kandi ndawugusabe. Mama kira ndagushimiye ko wankuye ku muhanda ukansana mu rugo rwe. None kugukura mu muhanda nkakuzana nyine mu rugo nakuzanye mu rugo nyine ngo ube umwana. None iyi foto uyu mugabo wanjye ugenda nawe imaze iki? Wansubije ifoto yanjye nyine nsobanura uyu maze iki ubundi se wayikuyeho wayihawe nande nyine ese umushinga cyangwa business ufite hano muri uru rugo ni bwoko ki bituma ugendana ifoto y'umugabo wanjye ushima ubusi hasi ibintu urimo umukina nyine ahubwo nyine iyo foto mama wanjye niwe wayimpaye agiye gupfa mama wanjye yitwa Maria Maria nde Kansanga. Yakwitwaga mu Kansanga Maria?